Umunsi umwe umuntu yari asanze arambwira ati shaje rime uri mubi, uri mubi nta n'akarungo kakuriho usibye Imana yonyine niyo izatuma ubona umugabo ukwemera. Namubwira nti ubwo ushyizemo Imana ubyisha byose. Aleluya. Ndyamye ari nka saa munani numva rya jambo ringizeho ububasha, nahise mbyuka nurira igiti. Ubwo nabwo ni uburyo. Aya nta kandi mvuga, munyikirize ngo amen. Nahise mbyuka nurira igiti nkigera mu bushorishori ndijisha, mbwira Yesu niko bambwiye ko ndi mubi, wowe urabona nsa nte? Nkajya numvira imirambo irambwira ngo uri mwiza. Haleluya. Shaka ko dusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Hindura urugo urimo, wenda niyo mpamvu indwara yawe itarakira. Hindura urugo urimo, niyo mpamvu uhomba buri munsi. Hindura urugo urimo, ukerekeze mu muryango. Hindura urugo urimo. Hari ubundi Stefano yasengesheje, yigeze kumfata mwene ubwo buryo. Umunsi umwe njya gukizwa, nagiye mu rusengero nikinira, wabona hari uwaje hano yikinira n'ubundi. Njyayo nanakererewe, njyayo nka saa yine. Ngezeyo mpita mpurirayo n'abagurupe y'abashyitsi, wari uyoboye aravata umwanya wose tuwuhaye abashyitsi. Abashyitsi bagihaguruka bati mufunge amadirishya dufate ibyana by'ingunzu. Umutima ukajya umbwira yuko nanjye ndi cyo, umutima urambwira ngo nawe uri cyo. Kandi ubwo nanjye nari naje gusenga, ariko bihindutse umutima nawe urampinduka, urambwira ngo nawe uri icyana cy'ingunzu. Ntabwo ubu buryo ari bwo muzahoramo, munyikirize ngo amen. Numva nanjye ndi cyo. Haba hatangiye umukwabo wari utangije, aratangira arasenga ngo mwami Yesu, numva avuze mu ndimi nyinshi, yazivugwa hariya ngo wi, wa hariya ngo ndakumvise, wa hano ngo ndakumva papa, nabasi ibintu bari kuvuga bari kubyumvikanaho. Iyi ni imitwe. Mani dufashe, mpita mpanga uburyo ndi bubacike. Negera intebe, negera n'igikuta, mfungura idirishya. Narifungura nkura mutuvera ko hasi nako hejuru, mbona kurenza y'umugeri biri bunyorohere kugira ngo ngere hanze. Imana idufashe. Kandi hari uburyo basenga. Ubu wicaye ahangaha abandi bari gusenga, ubu wicaye wegamye abandi bari gusenga, ariko natwe twaje kugira ngo umwami Imana aduhindurikire mu cyerekezo cyiza cyo gusenga. Haleluya. Negereye igikuta, mudiyakoni mwiza nawe uri gusenga. Niba ari umwuka wera wamubwiye atarabacitse, ntabwo nzi uko byagenze, kandi nabikoze bucece abandi bari mu mukwabo. Ahita aza aranyegera gake gakeya, rya dirishya arongera arifunga, arisubiza mutuvera ko hasi nako hejuru, mbona gahunda zanjye zirapfuye. Mani dufashe. Nari naje nkina, baterura umuntu wa mbere bazana imbere, baterura kabiri bazana imbere, bateruramo n'uwo nari nzi, ndavuga nti ubu ni njye ukurikiraho. Umubyeyi mfite urugo, mfite umugabo ndetse n'abana, ni umukristo muri ADPR, itorero rya Rukiri ya mbere, paruwasi ya Remera. Niho nkorera umurimo w'Imana w'ubwiriza butumwa, kandi ndi n'umuririmbyi muri korali yitwa Jehovanisi idaco rwa Kibera, iduhana umugisha. Haleluya. Hadusome ijambo ry'Imana. Igitabo cya Esiteri ibice bine, niho tugiye guhera dusoma. Some igitabo cya Esiteri, turahera ku murongo wa mbere. Reka masome ibice bine. Igitabo cya Esiteri ibice bine, turahera ku murongo wa mbere. Aravuze ngo Abayuda barizwa n'itegeko ry'umwami, babibwira Esiteri ku mutwe w'amagambo uvuze. Nuko Moridekayi amenye ibibaye, ashishimura imyambaro ye, yambara ibigunira, yitera ivu, arasohoka ajya mu murwa hagati, araboroga, ataka ijwi rirenga ry'umubabaro, ajya imbere y'irembo ry'umwami, kuko ari nta wabashaga kurinyuramo yambaye ibigunira. Kandi mu bihugu byose aho itegeko n'iteka by'umwami byageraga, habagaho umubabaro mwinshi mu Bayuda, bakiriza ubusa, bakarira, bakaboroga, kandi benshi muri bo biryamira hasi ku bigunira no mu ivu. Dukurikizeho
igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Ibice icumi turahera ku murongo wa mbere dusome igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli ibice icumi turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuze ngo Daniyeli abona ubwiza bw'Imana irabagirana mu mwaka ararabirana. Mu mwaka wa gatatu wo ku ngoma ya Kuro umwami w'i Buperesi, Daniyeli wahimbwe Belteshazari, hariho icyo yeretswe kandi cy'ukuri, kandi cyari cy'ukuri, ari cyo ntambara zikomeye. Amenya icyo ari cyo, ibyo yeretswe biramusobanukira. Imana iduhana umugisha. Hanyuma intego y'aya magambo yose nsomye turayisanga mu Befeso ibice bitandatu murongo wa 18. Abefeso ibice bitandatu murongo wa 18 haravuze ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba amaso musabira abera bose. Amen. Haleluya. Muve mu mikino, ibintu birakomeye. Naje nsanga gusenga ntago babivuga gusa, ahubwo barabikora. Naje kubona hano ko mubikora, nahigi isomo ryo kuvuga gusenga nkanabikora. Haleluya. Rero ubu buryo bwo gusenga aba bagabo bombi babiri basenze, harimo uyu Mordekayi, haciwe iteka yuko Abayuda bose bagomba gupfa mu gihugu cyose. Barabyanzura Hamani ndetse n'umwami, iri tegeko bararyemeza. Bamaze kuryemeza, umwami yandika inzandiko barazohereza mu bihugu byose. Urisomye akabona yuko risohotse ibwami, bakavuga bati ibi bintu byabaye ni ukuri. Bibiliya iravuga ngo nuko Abayuda baza kugira ubwoba, barababara, bibatera kwiyiriza ubusa, baranaboroga. Imana idufashe kandi tugirire neza. Hanyuma Mordekayi ngo abyumvise, ndahera kuri ubu buryo yakoresheje bwo gusenga. We abyumvise, ntago yigeze aceceka, nta nubwo yashatse gusengera mu nzu, ntiyigeze ashaka kuza mu rusengero. Bibiliya iravuze ngo yahinduye uniformu. Haleluya. Yavanyemo ikote, avanamo baze, avanamo umwambaro mwiza. Bibiliya iravuga ngo yambara ibigunira, ibyo kwisiga no gucya abivamo. Yambara ibigunira, yisiga ivu, arangije ajya ku karubanda hafi irembo ry'ibwami. Bibiliya iravuga ngo ararira cyane ndetse aranaboroga kubera itegeko ryaciriwe bene wabo, araboroga. Hano Esteri nawe yaje kubimenya, amenya ko Mordekayi uyu nawe ari aha hantu. Amaze kubimenya ngo amutumaho umugaragu, aramubwira ati ese genda umunshirira imyenda. Ariko Mordekayi ngo atekereza umugaragu ataka ikintu cyabaye. Amaze kubimutekereza nawe arabyumva, yumva ko ari ibintu bikomeye. Esteri nawe afata ubundi buryo bwo gusenga. Nimunyikirize ngo amen. Ashaka kuvuga ku buryo bwo gusenga. Dusenga Imana uwacu, tubanjije avuga ngo dukomeze ikintu dufite. Turagifatisha sa yahe maboko, turagifatisha izihe mbaraga. Ntabwo akagakiza twawe tugafatisha izi mbaraga z'umubiri zisanzwe, ntabwo byakwemera. Hari igihe kimwe iwanjye nkiri mutoya mu rugo, haje televiziyo ntari mfite. Hanyuma imaze kuza, ubwoba buranyica ko bari buyitware, kajya bumbwira bati barayitwara ko munsetse, kajya bumbwira ngo barayitwara. Hanyuma iryo joro nakingishije ikare, nkingisha n'ingufuri, shyiraho n'injerekani y'amazi, kandi mwese muransetse kubera ko hari hinjiyemo ikintu gikomeye mu rugo rwanjye. Munyikirize, umva imbaraga zose nashyizeho, kandi ubwo urumva nta nubwo nasinziriye gusinzira ko kwizigura. Imana idufashe kandi tugirire neza. Hanyuma iki dufite rero cyo kirakomeye kurenza iki narindishije izi mbaraga zose, kurenda nubwo nkirari izamu. Iki ngiki uhawe, aka gakiza uhawe, biragusaba kukarinda. Uryamye
bibiri navangwa nubwo sinziri ari kube maso biragusaba kukarinda uri mu nzira ugenda biragusaba kukarinda mu isoko awucururiza biragusaba kukarinda uryamye uri mu bitaro kwa muganga naho ugomba kuba uri kukarinda biragusaba kukarinda uri kwiseta wagiye kubyara biragusaba kukarinda inzu umugabo wakarinze munyikirize ngo amen Petero baraje baramutwara mwami yarade aramutwara mwati turakwica Esha tuzakwica tukwica burundu Petero arabimenya ko bari bumwici niyanyeganyega bibira bango baramubahaho iminyururu arangije aragenda ajya mu nzu y'imbahe ajyamo ntibyamutera gusakuza ntibyamutera kurwana bibira iravuga ngo araryamagira gute arisinzirira munyikirize ngo amen urumva nubwo nubundi buryo ubwo kujya muri gereza ugahitamo gusinzira ubizi neza ko ejo nabwo uzapfa urumva bibitsemo imbaraga nyinshi munyikirize ngo amen hanyuma ubu buryo bwinshi bwo gusenga hari umugabo witwa Paulo na Sila babashyize mu nzu y'imbohe bamaze kubashyiramo barabibona neza ko inzugi zifunze baravuga bati ntago turi buburane ni turi busakuze barangije bibiri irava ngo bahitamo kwestari nanga baracuranga bararirimba muri gereza munyikirize ngo amen bo bashyiramo indirimbo bararirimba bashyiramo imbyino barabyina Imana ireba guhimbaza kwabo kwera munyikirize ngo amen ireba guhimbaza kwabo kurimo imbaraga mu kuririmba no kuryoherwa n'injyana n'umuziki by'ubwami bw'Imana bagiye kubona abona gereza zirarangaye ubwo n'ubundi buryo umuntu asenga kandi ari hehe hari ubundi buryo hari ubundi buryo bw'umugabo witwa Gehazi we yabanaga na shebuja shebuja akajya yisenga agakora n'ibitangaza nawe akagira ngo arayifite yabona Elisa akoze ibitangaza nawe akagira ngo arabifite kumbi bitunga ibi bintu ni ibyawe ku giti cyawe haleluya nana w'igihe kimwe biravuga ngo asohoka mu rugo mu nzu agiye mu kazi k'abagaragu ageze hanze ngo arebe hanze agiye kubona ingabo z'amafarashi ubwoba buramwica asubira mu nzu arataka abwira shebuja ati mpemba ntahe mpemba ntahe shebuja tugiye ute ati ntago napfira nganda cyafite data mani tufashe kandi tugirire neza arangije amate sugiye ute ko tutashwanye Gehazi ati ni ukuri kubivuga uryamye ntago uzi umusozi dutuyeho ibintu byabereyeho sohoka urebe haleluya Elisa sohokana Imana Gehazi adafite asohokana Imana wareba ingabo z'amafarashi asohokana n'Imana ireba inyuma ikareba n'iza amafarashi y'umuriro mva gusenga yasenze yarebye Gehazi ubwo babwamwishe hate si ibi bintu kukureba turi buguhuze gute ko ndeba watareba kukureba turaguhuza gute bibiri iravuga ngo arasenga kandi umva ubundi buryo uburyo Elisa yasenze Imana nk'iyo baziranye ntago yayisenze nk'iri kuri iyo ugiye guhamagara umuntu muziranye umukeneyeho serivisi runaka ntago ari ngombwa ko wisobanura iyo ukimuhamagara yumva ijwi ryawe ntago ari ngombwa ko wivuga haleluya iyo ukimuhamagara we ijwi araryumva kandi akihutira kugusubiza ku cyo umusabye hanyuma iyo uhamagaye umuntu mutaziranye biba ngombwa ko wisobanura ukamubwira uti ndi wa mupapa w'inzobe cyangwa se wa mumama w'agakara gato gatoya ukivuga ukavuga naho mwahuriye kugira ngo abashe kwibuka uko akuzi Elisa rero we yasenze Imana nk'iyo babana aba ngo ndakwinginze nkorera ku maso y'uyu mugara nta n'ibintu nta minsi itatu nta minsi ibiri nta n'ibyo gushyiramo amakorasi nta n'ibyo kubanza kuramya no guhimbaza we yahise asenga aravuga ati nkorera ku maso y'umugara bibiri iravuga ngo akoze kuri Gehazi arahumuka abona Imana ibyiringiro biragaruka aravuga ati gire kuryama akazi ndagakomeje ubu nabwo ni uburyo bwo gusenga Imana nk'iyo muziranye haleluya urasabwa kuyisenga uyitunze utihishe mu yo bahanuye utihishe mu w'umugabo wawe asenga ninjoro yicuye utihishe mu y'amadamu wasenga abyutse utihishe mu y'umukobwa wawe asenga biragusaba kuyisenga uyitunze nibwo buryo kibwo kuyibona kandi ndumva ashaka ko tuyoboka inzira tuyemo uyu Yesu dusenga Imana tuvuga yaravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri aho nahambere atuye mu bantu basenga by'ukuri kandi bagomba gusengera data mu mwuka wera
aho na ha kabiri ndetse no mukuri bivuga ngo aho hatatu umuntu tahatuye azajya ahora bisikana na Yesu kandi yaje Nyarugenge dusabye Imana ngo aho hani hatugeze ahantu mu mwuka wera ahantu mu gusenga by'ukuri n'ahantu mukuri munyikirize ngo amen nibwo buryo dusigaranye bwo kugira ngo duhure na Yesu kubera yuko twebwe biranatugoye aba abigishwa cyangwa se batubanjirije bo bamusengaga bamureba barawuraga bakamubona cye mu mudugudu n'amakanzu n'ibishura hari umudamu wamwumvise baravuga batarahanyuze ahita byuka n'indwara ye araza arabati kumukoraho byonyine biri butume nyiri indwara yanjye Imana idufashe kandi tugirire neza urumva we yaramurebaga bibiri iravuga ngo aca mu bantu arabyigana kurenda ubwakoze ku nshunda z'imyenda ye bivuga ngo yarafatikaga urumva twebwe tudakomerewe bivuze ngo nuvuye gusamba na nuvuye kwiba nuvuye kuroga bose barazaga bakamubona mu gihiriri baramurebaga naho twekumva ahantu tugomba kumushakira ni mukuri ndetse no mu mwuka naho honye naboneka Imana idufashe kandi tugirire neza turashaka gusenga uburyo bwose bwo gusenga kuko ushobora kuba wicaye ahanga ukishinga bayisenze bayihereye kera ubu dufite abantu bavutse ababyeyi babo barabanje gukorera Imana bakorera Imana mu buryo bwiza barabyara bakajya babyara Imana bababwiwe bazabyara n'amazina bazamwita urumva nako wahana nanjye njyewe igihe navukaga cyangwa se igihe mama arantwita we yararaguzaga hakanaterekera urumva nako nahana n'umwana uvukiye kwa pasiteri baryigaburo urumva nako biri buhure biragusaba kwirwanaho munyikirize ngo amen biragusaba kuyisenga uyibone kuko nago mama we baragutwisa ryigaburo njyewe mama ngo ntwite araguza hanyuma tuzahurira ahangaha dusenge kimwe wowe biragusaba gushyiramo agatege kuko amasengesho y'ababyeyi be basenze natamukurikira ayose yasenze azamukurikira naho njyewe nintaba maso ngo senge indaguzi iwacu zizanda bivu ubwo urumva ko n'umwishinga bizakugora biragusaba gusenga y'uburyo bwose kandi ugasengesha umwuka iteka munyikirize ngo amen hari ubundi buryo ni umuhungu uyu mugabo witwa Dawidi ngo yagiye kubona abona isanduku iraje igarutse mu murwa ayibona neza ageze mu rugabano rw'iwabo haravuga ati ubungubu ubuzima buratangiye haleluya abantu bukurya kuratangiye imfubyi zikomeje amashuri abapfakazi babonye ubutabazi abadafite kirengera barabonyemo inyungu arangije arabati kandi abakobwa barongeye gushingirwa babazinze ubu barazingutse ingumba zitabyara ubu zigiye kubyara aravata maze iminsi barembye ubu barakize anezererwa isanduku ashyiramo ubwo kubyina munyikirize ngo amen arangije bibiri abangu arabyina abyinira Imana kugeza umwe ubwo umwitero ugeze gute utakaye ubwo ni uburyo bw'umuntu ubonye Imana nago rero Dawidi nago yabyina ngo umwishinge uvuye mu rugo usize abantu bakingiranye utabagaburiye ukavuga uti ngiye gusenga kugira ngo ibagaburire urumva nago uri buze ngo ukorere mu bwa Dawidi biragusaba gukoresha ubwawe munyikirize ngo amen kuko birabangwa niba hari ubabaye we nasenge kandi niba hari wa n'uwishimye narigize gute naririmbe bivuze ngo nago wahurira amahano nuvuye hano hirya Matawusi aranguje ibintu bye byose bishize ngo naza byine nawe ushyiramo kubyina kandi wowe uri gusaba igishoro biragusaba gusenga mu buryo bwawe utaba warasenze mu buryo butari ubwawe warangiza ukayibura ukaza kurenganya Nyarugenge ngo nta mana ihaba ni impamvu yuko wasenze mu buryo butari ubwawe wishinze abandi babwiye nawe ko muri kwimyoza hari ubundi buryo munyikirize ngo amen Hana yazindukiye Penina yazindukiye umubyeyi witwa Hana aramutuka aramubwira ati uramenye utazongera kuzajya ucuraganisha abana banjye bajyana mu mirimo yawe uzabyara abawe Hana aravuga ati ibintu igihe nabisengeye narabibyinnye byanga kuvaho nabisenga byanga kuvaho mbishyira abacuranzi barabicuranga biranga abahimbyi babihimbamo indirimbo ntibyavaho ubu ndacyakeneye kubivuga azamuka ishira cocetse haleluya Bibiri iravuga ngo ajye umva ubundi ubwo nabwo n'ubundi buryo Bibiri iravuga ngo ajyeze mu rusengero arapfuka amarasenga gusenga kwa kwari ukunyaganyeza iminwa munyikirize ngo amen
ubwo nabwo ni uburyo era mure byaravata ko se nk'uyu mugore ara wasinze fiti sindwe muri isaha we yaturutse hana yisobanura avuga ati kundeba ntago ndu umugore w'ikigo ryibe nako kageni kuryo naza no mu rusengero nasinze era aramubwira ati ngaho genda haleluya icyo umutima wawe ushaka imana ikiguye uhereye ubwo amasengesho ya hana urumba yabanje gusenga ubwo kuvuga nubwo gusakuza no guhangana na Penina ariko ubwo guceceka bumuhesheje Samweli munyikirize ngo amen nago hano hakora uburyo bumwe imana idufashe nago wahora mu buryo bumwe ngo uzayibone hari ubundi buryo haleluya yesu yigeze yabwira abigishwa be baraganira ababwira bahugura arambwira ngo nimuramuka musenze nimuka mwiyirije ubusa nimuka bigaragariza abantu ahubwo mwebwe mujye mukaraba mu maso nimurangiza mwisigemo amavuta kugira ngo rubanda rutagira gute rutabibona mani tufashe kandi tugirire neza urumva ubwo buryo ntago buhanye nubwo Daniyeli yakoresheje amaze kumenya iby'iwabo amaze gusobanukirwa iby'intambara aha yafashe amasengesho y'iminsi 21 bivirira bango n'iby'umweru bitatu afata gahunda yo kutarya afata gahunda yo kutoga afata gahunda yo kutanywa munyikirize ngo amen urabwumvise ubundi buryo nabwo ntibuhuye ariko nabwo ni uburyo bwo kugira gute bwo gusenga Daniyeli yabwinjiyemo arabati ati hehe no koga hehe no kurya hehe no kunywa kugeza ibyumweru bitatu bizagira gute bizashirira haleluya imana ngo ibone icyemezo cye iravuga iti Daniyeli yazaruha hita yohereza marayika amuzaniye gusenga kwako kanya kwageze gute kwarumviswe ubwo nabwo ni ubundi buryo urumva ntabwo buhanya no kwisiga utuvuta hanyuma ngo ntubigaragarize abantu senga senga munyikirize ngo amen biragusaba kuhindura uburyo haleluya haleluya ntago wahora muri bumwe ntago wahora wisize makeup nguri hano ngo waje gusenga ntago wahora wambaye basu uvuga kuzye gusenga biragusaba yuko ari umunsi ukuramo ibasu ukambara ibigunira biragusaba guhindura makeup ukayihindura ifu ukajya ku gikumbu ukajya mu murwa ukaboroga haleluya avuze ngo musenge kandi musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo kugira gute bwo gusenga haleluya hari abandi bantu babukoresheje bishutse Ananiya na Safira baturukanye mu rugo bari icya cumi bagenda nabo bazi ko bagiye gusenga mani dufashe bari iki ego mana bafata inzira bajya gusenga ubabonye ari kupura akavata aba bantu barakijijwe kweri mugabo n'umugore biyemeza kuvira mu rugo icyarimwe bakajyana mu materaniro kweri bagiye mu materaniro kumbi bagiye gupfa bagiye mu buryo bubi bwo gusenga bakoze ibyangwa n'amaso bariganije imana bayibye baza gusenga mu rusengero ari ibisambo basanga hamanutsemo umukwabu ufata ibisambo kandi ukanabyica uwo munsi bapfa urusorongo bakurikirana bararangira hari umunsi uzaza hano rero Nyarugenge usanga uburyo bwo gusenga bwahindutse imana idufashe kandi tugirire neza usanga babuhinduye usanga ntago barimo kubyina cyangwa usanga ntibari gucuranga inanga bazimanitse bo bambaye ibigunira munyikirize ngo amen nibwigeze kumfata mwene ubwo buryo umunsi umwe njya gukizwa nagiye mu rusengero nikinira wabona hari uwaje hano yikinira n'ubundi njyayo nanakererewe njyayo nka saa yine ngezeyo mpita mpurirayo n'abagurupe y'abashyitsi wari uyoboye aravata umwanya wose tuhaye abashyitsi abashyitsi bagihaguruka bati mufunga amadirishya dufata ibyana by'ingunzu umutima ukajya umbwira yuko nanjye ndi cyo umutima urambwira ngo nawe uri cyo kandi ubwo nanjye nari naje gusenga ariko bihindutse umutima nawe urampinduka urambwira ngo nawe uri icyana cy'ingunzu ntago ubu buryo ari bwo muzahoramo munyikirize ngo amen numva nanjye ndi cyo haba hatangiye umukwabo wari utangije aratangira arasenga ngo umwami Yesu numva avuze mu ndimi nyinshi yazivugwa hariya ngo wi wa hariya ngo ndakumvise wa hano ngo ndakumva papa na basi ibintu bari kuvuga bari kubyumvikanaho iyi ni imitwe mani dufashe mita mpanga uburyo ndi bubacike negera n'igikuta mfungura idirishya narifungura nkuramutuvera ko hasi nako hejuru mbona kurenza y'umugeri biri bunyorohere kugira ngo ngere hanze Imana idufashe kandi hari uburyo basenga ubu wicaye aha ngaha abandi bari gusenga
ubu wicaye wegamye abandi bari gusenga ariko natwe twaje kugira ngo umwami Imana aduhindurikire mu cyerekezo cyiza cyo gusenga haleluya negereye igikuta mudiakoni mwiza na uri gusenga niba ari umwuka wera wamubwiye atarabacitse ntago nzi uko byagenze kandi nabikoze buce cy'abandi bari mu mukwago ahita azaranyegera gake gake yarya dirisha arongera arifunga arisubiza mutuvera ko hasi nako hejuru mbona gahunda zanjye zirapfuye bani dufashe nari naje nkina baterura umuntu wa mbere bazana imbere baterura kabiri bazana imbere bateruramo n'uwo narinzi ndavuga ntubu ni ngikurikiraho mpita nizana rero murasetse mpita nizana ndapfukama guhera ubwo mu maso yanjye mbona yuko ntago ndi gusa n'abapantekote amaso yanjye sinzi ubwo umwuka wera niwe wayaciyeho mpita numva ndacaye mbona yuko aho hantu ntari gusa n'abapantekote kuko nari nambaye igitambaro ariko ngitegeye ku musatsi udefirije kandi nari naje muri ADPR nari nambaye ijipo ndende ariko nagiraga ebyiri zonyine n'ubundi nambaraga ipantaro Imana idufashe kandi tugirire neza umwuka ahita murikamo ntabwo bisaba yuko ubatizwamo iyo gushakira gufata ahubwo nuza hano ujya witegura uburyo bwo gusenga umenye niyo usenga iyo ariyo kuko ntinegurizwa izuru munyikiriza ngo amen nahise ntahanjya kwiyogoshesha musatsi nkumaraho guhera uwo munsi ntega igitambaro Imana idufashe kandi tugire neza kandi nari naje ngira gute ndimo nkina nari naje ntembereye ndimo ntamporiza kuko nari ndi mu cyaro nari menyereye kuba umutarama aho ngaho Imana idufashe muransetse nabutangiriye hano Nyamirambo ibyo ntago ndi bubabwire ariko Imana irashoboye haleluya Pawulo arahuguye abafeso arababwira ati musenge kandi musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose musengamo haleluya Imana itufashe kandi tugirira neza hari ubundi buryo Yesu yakoresheje ageze i Betaniya munyikirize ngo amen ibice 11 umurongo wa 42 bagiye kumwereka aho Lazaro bamushyinguye arangije arahagarara haleluya arangije arasenga areba umusozi umwe bwose bamwe bavuga batari ko kwahumura impumyi ko atamuzuye ko atamuretse ntapfe abandi bati ko twumva ngo yazuye abapfuye ngo azuye umwana w'inayi ni kuki atazuye ntapfe yumva urusaku rw'abantu kandi abonamo n'abashinyagura arangije ahagarara hafi aho arangije arasenga umva isengesho yasenze haleluya yarasenze aravuga ngo data ubwanjye nsanzwe mbizi kunyumva iteka uramwumvise nawe mu isengesho ko yaje ntabwo ubwanjye nsanzwe mbizi kunyumva iteka ariko impamvu itumye mbivuga n'aba bantu bangose kugira ngo bizere ko ari wowe wantumye haleluya nubwo abizi neza ko mwumva ariko bimuteye kugira gute gusenga Imana idufashe kandi tugire neza hari ubundi buryo uzabubona n'abahanuzi bahagarara hano mu rusengero kandi amasengesho yacu tuyatumye muri Amerika ubu tugira abantu basenga ku rwego rw'uko ngo biyicarira hano Nyarugenge bagatuma amasengesho muri Amerika akabazanira ibintu nta bintu byinshi dufite abantu babaje hano kwicara Nyarugenge bazi uburyo bwo gusenga akicara hano akayatumiza mu rubanza afite mu majyepfo dufite aba haleluya ubwo nabwo ni uburyo bwo gusenga tutaza kubyina ukinjira mu butari bwo utaza kubona ukwegera harimo kurira ukinjira mu butari bwo ndashaka gusenga ubwawe kandi ukabusengera mu kuri no mu mwuka Imana idufashe kandi tugirire neza hari ubundi buryo haleluya ubu buryo nibwo Yesu yakoresheje Getsemani babuvuze igihe umuntu aba atakibasha guterura ibyakagakiza cyangwa se atakibasha guterura iby'intambara duhuriramo nazo Imana idufashe ubu buryo bwigeze kunzaho nyizwa erega mureke ibintu by'imikino mureka dusenge njyewe nagiye mu rusengero nikinira bararirimba biraryoha ngira ngo nyine nuko bizamera ntashe mama atugiye muri za ndindagize ubu nawe urarindagiye najya ntanga asanga igikoni bagifunze nta biryo ndi bubone nava gusenga agaterura isuka akamanura ifuni akayifungira ku gahanga tubona kwica muri bene Gerard urampombeye uri bucura ari kurampombeye Imana idufashe kandi tugirire neza ibyo bintu numva birananiye navana ibi bintu ntago nzabikizwanya bangira amafuni banyima ibiryo bandaza hanze ntago bizashoboka mbona nzashyira mu kubite nseka nutayashyiramo menshi nudahindura uburyo bwo gusenga korodina azabikwereka Imana idufashe kandi tugirire neza
rangije ndavuga nti ntago nzabikizwa ntamukubise umunsi umwe ndiyemeza abantu nzamukubita mbone kugaruka ibitabo ndabigarura mbisabiza aho babimpaye ku muyobozi wabimpaye abandi barasenga njyewe njya kuryama Imana idufashe mu rukerera nka saa cyenda bati muhaguruke dusengera abantu bashaka kubatizwa mu mwuka wera ibi bintu mwaretse bizadukoraho ariko turashaka kumwinginga ngo agaruke haleluya baririmbyi bashyiramo amajwi usibye ubu ngubu bazanye mu tundi tuntu tamenya ubundi abaririmbyi b'abanyamasengesho bagira amajwi y'urwunge ku buryo bayasenga dayimoni zikavuga nta usenze dayimoni zigapfa nta uhanuye dayimoni zigapfa nta weretse abanyamasengesho bashyiramo indirimbo bararamya bashyiramo ikorasi aho nari ndyamye ubwo nabwo ni uburyo munyikirize ngo amen ubwo nabwo ni ubundi buryo bwo gusenga bararamya bashyiramo indirimbo nana bariko se aba bantu bari gusenga bari kuririmba izi ndirimbo barapfukamye barahagaze baricaye numva mfite amatsiko kubera ukuntu ayo majwi yari aryoshye nsosoroka mu cyumba aho nari ndi nitekeyemo imijinya ngo nzarwana ndaza mpagarara muri saro aho bari bari gusengera uko baririmba nkajya numva yameje inkirimo irapfa mwarimo kuyakuririmba abazimu bagapfa kandi nimudashyiramo uburyo bwose bwo gusenga kuririmba kwacu kuzasigara kumeze nk'uko abanoresi na bagitoko urabisetse ibyacaho bitandukanira bibitsemo ijambo ry'imana no kwihana ibyaha no kwiyiriza ubusa haleluya kandi ntabwo duharimo n'intego yo kuzana abantu kuri kristo niyo mpamvu ibyacu bitamenyerwa ariko nimumara kubicisha amazi bene ako kageni ukabibishye nimwe mwo kubiryoshya kajya usohoka hano hanze wagera hanze bakabona nawe ubwawe byakuryohanye bakabona abantu ushaka ubyaye ubazanyemo bakabona barumuna bawe urabazanye bakabona bene so bose urabazanye bazajya bavuga batariko ibintu by'inyarugenge bimeze bite ko ndi abantu bagiye gushiriramo imana idufashe wari ukwiye kubiryoshya rero ariko nusohokamo hano urimo usakuza ngo ibihe biratwishe kandi uvuye imbere ya nyiri ibihe umupagani waheze hanze azajya avuga atariko se n'abasenga birabishe se bitandukaniye ntabwo azigera akumbura gusenga ariko wari ukwiye kuva imbere y'utegeka ibihe ukagenda ubakumbuzi iyobora ibihe haleluya ndangije bararirimba nkajya numva ya mijinya naje mfite irimo irapfira muri njye nkumva ndimo ndagenda mba mushya numva indirimbo zirampinduye munyikirize ngo amen nongera mfata icyemezo ngenda gake bya bitabaho nawe nabishyize ndongera ndabikurura ntawumfashe mu mukwabo ntawumbwirije ntawuhanuye indirimbo zonyine zimpesha kongera gukizwa bundi bushya haleluya ubwo nabwo ni uburyo niyakora nimuza kuririmba mujye mubukoresha abantu bumva indirimbo baza kuri yesu abandi bakaruhuka abandi mu intambara zikanesheka imana ihabwa icyubahiro haleluya hari ubundi buryo imana idufashe kandi tugirire neza aroni yabayemo abugendamo azi ko afite imana kumbi ntayo imana ifite mose bagendana akajya agenda mose yakora ibitangaza akavuga ati ninjye na mose yajyana inzoka yamirizo muri egiputa akavuga ati ninjye na mose yatambika igihugu cyakuzura ibikera akavuga ati ninjye na mose yarambika inkoni ku nyanja akavuga ati ninjye na mose agenda kumbi ntayo afite kandi yarabaye mu buryo bwo kugira gute bwo gusenga yarabonye ibitangaza yarumvise ubuhanuzi yarumvise indirimbo yarumvise ubuhamya yarumvise amashimwe yarumvise abatura yarabonye umwanya ariko agenda ntayo ageze gute ntayo ajyanye imana idufashe kandi tugire neza umunsi umwe mose usenga iyo azi bibiri iravuga mu kuva ibice 32 ngo ajya gusenga arangije atindayo atinze y'abisirayeli baramwataka baramubwira bati ariko mose wa muntu w'imana wadukuye mu egiputa ari hehe ariyo ko tutamubona amaze iminsi hehe mose ati yagiye gusenga baramubwira bati ese tuzabaho nta muyobozi aroni baramubaza bati ese tuzabaho twebwe nta muyobozi dufite baramwataka kugeza ubwo aroni yabuze ikintu na kimwe kuvuga ko imana yabambukije inyanja itukura nibura ngo abasubizemo ibyiringiro biramunanira kuvuga nibura ko bigeze babona igihugu cyuzura ibikeri ubwoko bw'imana ntibigeremo biramunanira kuvuga yuko bigeze babona igihugu cyuzura inda ubwoko bw'imana ntizigeremo biramunanira abura akantu na kamwe yavugira imbere y'abisiraheli ubwo urumva yari ayifite biradusaba kuyisenga uyifite imana idufashe kandi tugirire neza baramubwira bati rero ntabwo twebwe turi bubeho nta muyobozi dufite ibi ntabwo twabyemera
ntago twabyemera baramuhakanira baramubwira bati ntago twabyemera Arona buru kwa bigenza baramujisha neza abura uburyo yavuga Imana nibura nagushiramo naka wakabonye biramunanira nagushiramo ngura Imana Imana nabyo bira ni abura niyo mu gitabo abura no kuvuga ngo abera tuzata neza abura na kamwe ahitamo arababwira ati mubwira abagore banyu bakaturi impeta kumatwe ndetse no abagore banyu bakaturi impeta kumatwe ndetse no kumaguru yabo ahitamo kubakorera ikigirwa Imana kikimasa ubwo Aroni yarayifite biragusaba kuyisenga uyumva munyikirize ngo amen kandi nutayumvira mu ndirimbo ushyiramo uburyo bwo kwiyiriza ubusa nibwanga hari ubundi buryo bwigeze bwakoreshwa n'umugabo witwa Cornelius bibiliya yavuga ari umutware utwara umutwe w'abasirikare mani dufashe kandi tugire neza ikavuga ngo ndetse yari umunyedini ntagivuze ko yari umuhanuzi nta nubwo ivuze ko yari umuririmbyi nta nubwo yari umutambyi we yari umunyedini ngo icyakora yubahaga Imana ngo akanayisenga iteka ngo akagirira abantu ubuntu bwinshi munyikirize ngo amen ibyo byonyine ubundi akibera mu gisirikare nibyo yakoraga ubundi akibera mu gisirikare ngo umunsi umwe kumugaragaro haleluya ngo agiye kubona abona marayika aje aho ari aramubwiye ati Cornelio we gusenga kwawe n'ubuntu byarazamutse bigera mu ijuru ubwo n'uburyo bwo gusengesha iki imirimo kandi usengesha umwuka iteka haleluya ubwo buryo tabita yarabukoresheje iyopa harabukoresha adodera imyenda abera n'abapfakazi amaze kuyidoda igihe kimwe arapfa ngo amare gupfa nubwo ntawe wari ubizi ko yayidoze kuko agaragara yapfuye gusa niho bamwandika ntiberekana iyi mirimo aho yayikoreye ariko yapfuye abera n'abapfakazi bose bava mu mazu umwe azamukanira ibaye undi azamukana agapira undi kanzu arabavuga bati mwamenyereye gushingura uyu we ntimumushingura munyikirize ngo amen mumenyereye gushingura abantu iyo umuntu apfuye murashingura nibyo muzi nibyo mumenyereye baravuga bati uyu we ntimugira gute ntimumushingura havamo abantu bazi ubwenge umuntu umwe uzi ubwenge ngo ahamagara abantu babiri basanzwe babizi ko mu bayuda upfuye badapfa gushingura n'ibyapfuye umwami abizura munyikirize ngo amen warangije arabatuma arabatuma arabwira ati mumanuke mugiruda mugende murebe Petero mumubwire aze yihuse abanguke bibiliya iravuga ngo Petero ahita azamuka azana Imana haleluya ayizana yizeye ko Yesu yazuye Lazaro i Betaniya abireba ayizana yizeye yuko yabonye azura umwana w'umupfakazi nayini abireba ayizana bizi ko Yesu yavuze ngo nitumwizera nibyo atasize akoze nabyo tuzabikora haleluya arangije araza munyikirize ngo amen ajyari yo pasanga hari akavuyo kabera n'abapfakazi barimo abazunguza imyenda batuye ntimumushingura hari abagabo bambaye imipira iriho amafoto ya Tabita abandi bagore bakenyeye imikenyero bafite indabo mu ntoki abandi bafite ibitiyo n'amasuka bagira vuba bati mugira vuba irusororo baduhaye saa munani arabare baravuga ati mu muco w'abayuda ntitupfa gushingura munyikirize ngo amen abacamo haleluya arangije abacamo abacamo yinjira mu nzu bamujyana mu cyumba cyo hejuru aho bari baryamishije umubiri umva imbaraga z'amasengesho zituma umuntu avugana n'uwapfuye birakunaniye kuvugana n'ibihe urumva uri buvugane n'imirambo yuzuye urusengero babwiye nawe haleluya bibiliya iravuga aratambuka arenga abasaza barimo bareba mu masaha bashaka kujya gushyingura hakiri kare imvura itaragwa arenga abakenyeye bafite indabo bavuga bati mugire va twigarukire mu kazi arabarenga munyikirize umva Imana irenga amasuka ikarenga ibiti ikarenga indabo ikarenga amafoto ikarenga isanduku bibiliya iravuga ngo aragenda anyinjira mu cyumba aho tabitari arangije bibiliya iravuga ngo arapfukama arasenga ngo amaze gusenga ahindukirira umubiri arawubwira ati tabita we byuka ni wowe uri buhoshe intambara iri yopa munyikirize ngo amen umubiri uhita wumva ijwi rya Petero ririmo Yesu ririmo amasengesho no kwizera k'umwami ashobora byose bibiliya iravuga ngo ahita akanguka arakanura arareba ngo arebe agiye kubona abona ari Petero ahita abyuka aricara Petero ngo amusingire ukuboko arangije aramutwara munyikirize ngo amen amusubiza abera n'abapfakazi ari muzima umva gusenga haleluya amusubiza abera n'abapfakazi ari muzima iryo ni isengesho ngo nabwo n'ubundi buryo kandi tugiye gusenga Imana ndashaka ko
dusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo kugira gute bwo gusenga va mu bwurimo hindura hindura muko munsi umwe umuntu yaransanze arambwira ati shajerime uri mubi nta nakarongo kakuriho usibye imana yonyine niyo izatuma ubona umugabo ukwemera namubwira nubwo ushyizemo imana ubyisha byose haleluya ndyamye ari nka saa munani numva rya jambo ringizeho ububasha nahise mbyuka nurira igiti ubwo nabwo ni uburyo aya nta kandi mvuga munyikirize ngo amen nahise mbyuka nurira igiti nkigera mu bushorishori ndijisha mbwira yesu niko bambwiye ko ndi mubi wowe urabona nsa nte nkajya numvira imirambwira ngo uri mwiza haleluya shaka ko dusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga hindura ubwurimo wenda niyo mpamvu indwara yawe itarakira hindura ubwurimo niyo mpamvu uhomba buri munsi hindura ubwurimo ukerekeze mu muryango hindura ubwurimo hari ubundi Stefano yasengesheje haleluya baramupfukamishije bamutera amabuye arareba aravuga ati haleluya Stefano arapfukama bamutera amabuye aravuga ati by'urupfu byo ndimo ndabibona ko nabigezemo arangije ahita ashyiramo isengesho ryitwa kubabarira aravuga ati datu bababarire haleluya ararivuga ati datu bababarire kuko batazi ibintu barimo bakora iryo sengesho senze ngo ryatumye umuryango w'ijuru urangara ngo ahita abona Yesu yicaye iburyo bw'Imana data nako ahagaze ngo yahise abona Yesu ahagaze iburyo bw'Imana data haleluya iryo ni isengesho ryuzuyemo kubabarira abaguhemukiye ni isengesho ryuzuyemo kwivanamo inzika n'urwangano umuntu afite ubundi akabona ijuru muhaguruka dusenge Imana muhindura uburyo bwo gusenga haleluya tujye gusenga Imana kandi mukoresha uburyo bwose tugiye gusenga imana imuhe umugisha mwarimu nazanyegere ubu buryo niwe ugiye kubusenga abwira umwami atwerekeze mu buryo bwa nyabwo bwo gusenga imana tugahura nayo warabyinnye ntiwahura nayo usenga wiyirije ubusa ahari nuko wasenze nibyo wiyirije ubusa ntubyigomwe kandi yaravuze ngo gusenga kwiza kwidini itaryarya nuko umuntu yiyiriza ubusa hanyuma ibyo yari kurya akabyenda akabiha abakene nubwo nabwo ni uburyo nashaka kuhinduriramo ugahindura haleluya ubwo wasenze bwa mbere ntibwigeze bwemera ariko nibura ashaka ahantu uhindurira cyangwa ubwira umwuka wera kwerekezayo mu mwuka wera no mukuri ahantu uhura n'imana idacirwa kibera iduhana umugisha amen bikomere Yesu amashi menshi cyane mani ishimwe tuvuge cyane twese haleluya kandi haleluya reka Jeremiya n'abari busenga sanzwe masengera ariko reka abari busenga asengera ijambo ry'Imana ngo Imana muri ubwo buryo bwose Imana iguhishurira uburyo ugomba gusengamo muri ubwo buryo bwose wari usanzwe ukoresha ubundi ariko Imana iguhishurira ubundi buryo ushobora gukoresha amen amen ushobora kuba wari umenyereye kujya mu misozi ariko Imana ishobora kuguhishurira ubundi buryo wakoresha Imana ishobora kuguhishurira ubundi umaze iminsi ujya hahandi ariko Imana ishobora kuguhishurira ubundi buryo wakora urumva ko yagiye mu giti bamaze kumubwira ngo si mwiza ariko ageze mu giti Yesu aramubwira ngo raturi mwiza kandi birashoboka ko yabikorera mu rusengero yari kumva ibindi by'abantu bamuhanurira n'iby'abandi bamubwira ariko agiye mu giti hejuru aravuga ngo ngiye hagati y'ijuru n'isi urumva yari yayegereye Imana yarambwira ngo rata Germaine wowe uri mwiza kandi yatubwiye yuko afite umugabo afite n'abana urumva ko yakuye umugabo mwabakobwa mu namwe muzajya mu giti ntabwo mwese mwajya mu giti Imana iguhishurira uburyo bwawe reka Jeremiya dusengere mana yacu nziza
se umwami wacu Yesu jambo rya ryavuze ngo nuwe nzira n'ukuri n'ubugingo kandi koko nibyo haleluya turasenze hani nyarugenge uyu muryango ungana gutya iri teraniro ringana gutya turasenze twiyirije ubusa nitwahura nawe dusenga tugenda nitwahura nawe twatanze ibyacu nitwahura nawe twagerageje mu cya cumi n'amaturo nitwahura nawe ariko turashaka yuko utwerekeza mu buryo bwo gusenga kandi uburyo duhura n'Imana uburyo tuvuganiramo n'Imana uburyo twerekwa Imana dusabye ubundi buryo iyi mfubyi yabuze kirengera yereka uburyo isengeramo uyu mupfakazi utagira kivurira mwereka uburyo asengeramo mwana w'intama w'Imana uyu mugabo wubatse urugo mwereka uburyo asengeramo uyu mubyeyi ufite abana mwereka uburyo asengeramo uyu muvugabutumwa mwami mwereka uburyo asengeramo uyu munyamasengesho umaze iminsi abisikana nawe mwereka uburyo asengeramo mwana w'intama w'Imana uyu ufite intambara mwereka uburyo asengeramo uyu ukodesha wabuze uko yigenza mwereka uburyo asengeramo kandi itorero twese twinjiza ahantu dusengera tukumva Imana twinjiza ahantu dusengera tukabona Imana mu izina rya Yesu rifite imbaraga n'ubutware dusabye Imana mwuka wera ndetse n'umwana ngo badufashe batuyobore mu buryo bwiza bwo gusenga kandi badufashe gusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga haleluya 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 mwene ubu buryo wigeze wabuhishura mwana w'intama w'Imana nzima wabuhishuriye abakobwa ba Sarefahadi barangije barahaguruka basanga mwami baragenda baraburana bajya kuburana ibyabo kandi barabibona bari bararenganijwe ko ari abakobwa tanga uburyo mwami tanga uburyo mwami no tanga uburyo ni wowe ubutanga ubu buryo ubuyoboramo umugenzi iyo abutuyemo yuzura umwuka wera ubu buryo umuntu butujemo iyo yumva Imana aranyurwa ubu buryo umuntu butujemo iyo abona Imana arashima ubu buryo umuntu butujemo iyo abonye Imana yibwira abandi turasabye ngo twageze imbere ahantu mu buryo bwo gusenga kandi imbaraga zawe zidusunika zitugezeyo urakoze mwami tugukomeye amashyi tugushimira ko wumvise gusenga kwacu tuguhaye umuntu tugushimira ko ubu buryo ugiye kubukoresha hani nyaru cyanjye tukabona Imana urakoze ntabikorera kwibahisha imbaraga zawe ziboneke hanyuma amashimwe n'icyubahiro bibi byawuhere none n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu amen twongere dukomere Yesu amashyi menshi cyane uburyo bwose bwo gusenga Imana irashaka ko tubukoresha muhagaze twongere tuvuge cyane ngo amen abantu bagihari muvuge haleluya mwarimu James natwe tugiye gufata umwanya dusengera itorero dusengera igihugu kandi turadusenga ngo Imana isuka ububyutse mu itorero tuba tuvuga ngo Imana ikore igitangaza mu gihugu ikore igitangaza muri ibi bihugu duhagarika imigambi yande ya Satani mu izina ryande murashabyizeye ko Imana ibikora murashabyizeye ko Imana ibikora murashabyizeye mu gitondo twatangiranye Imana irashaka yuko dusenga tugasengera igihugu tugasengera ibihugu tugahagarika imigambi ya Satani mu izina rya Yesu Mana turagushimye cyane turagushimira ko utuzi kandi uradukunda nange turagukunda niyo mpamvu tuzi imbere yawe dushinganishije aba bantu bari imbere yawe kuva mu gitondo mana kugira ngo amagambo bumvise bayabike haleluya mugaragu wawe Dawidi yavuze ngo nabikiye amagambo yawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho turagushimira ko twumvisha amagambo akomeye mana yatunga ubugingo bw'aba bantu ntibongere gusubira mu byaha ntibongere kunanirwa ntibongere gutsindwa ntibongere mwana w'Imana kumva bari bonyine bakagendana nawe bakakuvuga muri iki gihugu turagushimiye Yesu ushaka guhindura ibintu tukwerekejeho imitima yacu twirukanye imigambi ya Satani twirukanye imigambi y'abadayimoni turi imbere yawe Mana dusenye iki gihugu dutuyemo ni igihugu waduhaye kugira ngo tukibyarire mw'abana ni igihugu waduhaye kugira ngo tugikoreremo bizinesi zacu ni igihugu waduhaye kugira ngo mwami tucyororeremo amatungo none Satani aracirakariye abadayimoni ngo bazagisenya dushenye imigambi ya Satani mu izina rya Yesu turasenze kugira ngo mwami wibuke ko tuhatuye turabera wibuke ko tuhatuye tugusenga mwana w'Imana ibyo Satani yavuze tubiburishemo byose ibyo yavuze ku baturage b'igihugu ibyo yavuze ku baturage b'igihugu ibyo yavuze ku bayobozi
bose ibyavuze mwana w'Imana ku bantu bose bakigenderera mwana w'Imana tubivanye mu izina rya Yesu duhamagaye ubwami bwawe ngo uze uture muri iki gihugu utugenderere abanyarwanda bamenye gusenga basenge bihana abanyarwanda bamenye gusenga basenge biyesa abanyarwanda bamenye gusenga basenge banga ibishaha kandi imigambi binjiye mu miryango twirukanye abadayimoni basenye imiryango mwana w'Imana twirukanye inzangano twirukanye amatiku twirukanye ubwanganyi mu izina rya Yesu reka abantu bamenye ko mwana w'Imana ibyo bakoze bikomeye ababyeyi bakunda abana abagabo bakunda abagore babo mwana w'Imana abagabo bakunda mwami buri muntu wese amenye inshingano ze twirukanye abadayimoni b'uburangare satani urangaza abantu abantu bakava ngo ntacyo batwaye mwana w'Imana biragitwaye gusenya biragitwaye kwangana biragitwaye mwami twirukanye iyo migambi yose ayo magambo yamanjwe turayanze amagambo y'uburakari turayanze ibitekerezo biturabyanze inama mbi turazanze mwana w'Imana duhamagaye ubutware bwawe wino tugenderere dukeneye imiryango ivugisha ukuri ukuri nikugaruke mu miryango kuri nikugaruke mwana w'Imana bantu bavugisha ukuri bintu by'ibinyoma twirukanye dayimoni utera ibinyoma mu izina rya Yesu bantu bava ngo ntabwo babizi kandi babizi mwana w'Imana reka tumenye kuri kumwe natwe wadusezeranyije umugisha dusabye umugisha mu izina rya Yesu ntabwo twaho tugira umugisha mwana w'Imana yabesi niko yavuze aravanga avukiye mu rugo rubi akurira mu muryango mubi ariko aravanga ntabwo nabyihanganira arakubwira ngo nanjye ndashaka umugisha kandi yabesi wamuhaye umugisha natwe mwami turashaka umugisha ntabwo iki gihugu kigomba gukena twirukanye dayimoni y'ubukene mu izina rya Yesu dore abantu banze gukora mwana w'Imana turasenze kugira ngo abantu bahaguruke bakore baravuze ngo uzatanga umugisha uzawohera abantu mwami ubyo bakora none abantu baravuga ngo ntabwo bakora mbari bikagira imirimo basuzugura dayimoni usuzugura imirimo turamwirukanye mu izina rya Yesu reka abantu bamenye ko bazatungwa n'imbaraga zabo senge y'ubuyobozi bw'igihugu mana kugira ngo imbaraga zawe zibasange mwana w'Imana ntabwo bashobora kuyobora abantu bameze batya ariko ubaha ubwenge mwuka w'Imana bagenderere mu gihe cya badaniyeli bagiye bajya inama tugira inama ubwenge bwabo tugira inama ibitekerezo byabo tugira inama mwami imyanzuro bafata bafata imyanzuro myiza mu izina rya Yesu twinjiye mu nama za guverinoma kugira ngo bamwami bafate imyanzuro myiza ituma igihugu gitera imbere mu izina rya Yesu inteko ishinga amategeko turayishengeye kugira ngo ibyemezo bafata ibyemezo bituma mwami igihugu gitera imbere mu izina rya Yesu dusengeye mwami mwana w'Imana abasenateri ibyemezo bafata ibyemezo bituma igihugu gitera imbere mu izina rya Yesu abameyazi n'abagavanazi bose turabasengeye imbaraga zawe zibasange n'abana bacu mana nibakuru bacu barabona bacu dusengeye imitima yabo n'ubwenge bwabo tuzanezerwa tubona iki gihugu mwami kigenza gitera imbere buri wese akishimiye twirukanye umudayimoni w'ishyari mu izina rya Yesu muri aka karere b'abadayimoni b'ishyari bashaka kurwana izi ntambara mwami za buri munsi twirukanye abadayimoni b'intambara denga abantu bararwanisha mwami wanjye amagambo bandi bakavuga ngo bafite ibikoresho bikomeye ariko byose bivusha amaraso twirukanye abadayimoni bamena amaraso twirukanye abadayimoni bamena amaraso twirukanye abadayimoni bamena amaraso satani akavuga ngo ntacyo bitwaye ariko biragitwaye twabuze abana twabuze abantu bakomeye twabuze byinshi kubera satani natwe turamurwanyije natwe turamurwanyije turwanyije imyuka mibi y'ubugome n'ubugambanyi turayirwanyije turayirwanyije ntabwo twaceceka abana bapfa ntabwo twaceceka imiryango yimuka ntabwo twaceceka amazu asenyuka ntabwo twaceceka mwami twirukanye imigambi ya satani yose ibyo yagambiriye ubikureho turagushimiye mwana w'Imana senge itorero ryawe warishinze umurimo ukomeye mwami wanjye wo gukuraho mwana w'Imana wo kurema ibintu bitagaragara mwami wanjye niko tuzamuka mu buryo bw'umwuka kugira ngo mwami turebere abantu aho batabona tuvugire abantu aho batagera dusenge abayobozi b'itorero kugira ngo bambike izo mbaraga ubudahangarwa bahaye Imana
bagarare mu cyuho mu izina rya Yesu, bavugira abaturage, bavugira abakristo, bavugira itorero, bavugire mwami buri muntu wari we wese, kuko izo mbaraga wabahaye ntabwo mwami ari benshi bazihawe, ubwo butwari wabuhaye ntabwo ari benshi babuhawe. Turabasengeye bongera ubaremeshe, bambika imbaraga z'umwuka wera, bambika ubutware n'ubushobozi, twirukanye dayimoni w'ubwoba ndetse n'agasuzuguro. Mwana w'Imana, ibahigwe ubihige, ibarwanye ubirwanye mu izina rya Yesu. Tubasabiye imbaraga z'umwuka wera, tubasabiye gutungana, tubasabiye kumenya mama agaciro kabo mu izina rya Yesu. Bahagarare nk'uko wahagararaga mwami Imana yacu, bamenye ko mu biganza byabo harimo umugisha. Tubasabiye imbaraga zo gutanga umugisha, tubasabiye imbaraga mwami zo kurinda ubwera bw'itorero, tubasabiye ubutware n'ubushobozi mu izina rya Yesu. Jamujyere tubwira ngo mwami wanjye ntitukwegera, nawe uzatwegera. Turakwegereye Mana, ubane natwe, kandi abantu bose bari hano ndetse n'abari hirya no hino bakomeze kukubaha kuri Imana ishobora byose. Se tukwizeye mu izina rya Yesu, amen.